rehema mu maso afite agahinda k'umutima aricuza impamvu yavutse ari umukobwa mugenzi we nawe hirya aravuma imana kuko ubumuga bwe ibibazo byose bimuvukije uburenganzira bwo kwiga kucyureka bibaho ziko abaribo bazabyarira u Rwanda ko bavamo ingenzi mu mihigo akabaserukira neza imbere kuki basigara baraziriki amo mamarayika nyiramirimo gusa agatahira gusenya kuvoma guteka no kubyara wimuvutse amahirwe ngo umukure mu ishuri ahubwo shoki imigisha uhinga ko wareze neza ufite ubumuga nawe ntagasigare ndareka kamenya niyo yabipfu mbi cyangwa umukene naganishu nabona abana b'Rwanda basangire ejo heza byahugiramo umufashe yigatsinde wishyigikire n'imibare na siyanse azabishobora kandi u Rwanda nawe azarugeza kure yemwe barezi b'u Rwanda namwe bayobozi barwo mububahirize muborohereze mubafashe ishyireho y'amashuri shabarenganye maze bose bige batsinde kuko mwababaye hafi nareke nigenaho urenganzira bwabo abakora abana n'abayo babashe nigenaho inshingano zawe bajyane kwishu Bajo ya mesa nayo bokishuri abikire nabamo
Na voo.